uzashaka azavuga ibyo ashaka ariko nahamagawe n'abanyamakuru bane baguhamagarira iki bishop bampamagara bambwira bati uri inshuti ya Vitali ngwinume n'umuceri hasi Impemuro TV iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi Yes, reka nongere mbasuzura mba ikaze mbifuriza amahoro y'Imana aho muherereye hose ndizera ko mumeze neza cyane niba utameze neza ibihe bikaba bitakoroheye ndizera ko ari igihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi ndagakunda no kuri ku Imana Yes Yewe rero nitwa Vitali ndi hinyurwa mba ndi kumwe naho uri kuri kamera uyu munsi ndi kumwe n'umugabo w'umunyacyubahiro yitwa Levra pastor profete Bishop Gerard urakoze cyane Bishop nakwakire ku mpemburo ya nishimiye kuba ku mpemburo kandi nishimiye ko wampaye ikaze mu rugo rwawe yego kuko mu rugo rwanyu mu rugo rwacu mu rugo rwanyu kuko ni by'agaciro yo umuntu musabye karibu akayiguha cyane cyane nkatwe babakozi b'Imana hari abantu benshi ubwira ngo hari ubutumwa Imana yampaye niba byumve ngo nkuzanire rero kuko atwemereye tukagera iwawe turavuze ngo Imana iguha umugisha amen ndanezerewe cyane rumwe mu bantu bajya batuma kaga twenge kanjye abantu bajya banishyuza kaza turi mu kiganiro pe Oya nibyo nibyigikundiro mbo bibiliya iravuga ngo mwishime munezerwe kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye no mu byago muririmbye yaravuze ngo nzaririmba ndamahoro kuko amahoro yacu ntagakomoka ku bantu ntanakomoka ku bintu amahoro yacu akomoka muri Kristo amen rero hari igihe abantu bataba babyumva abadatunze ubumana muri bo bashobora kutabyumva impamvu wenda uri kunezerwa ariko impamvu tunezerwa no mu bihe by'ibyago no mu bihe by'imibabaro nuko amahoro yacu ntagava mu byo tureba amahoro yacu ava mu Mana icyo cyatumye umuririmbyi avuga ngo ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro kuko harabigeze bambaza ati se kuko kiriya gitwenge cye kiba kivuye kundani y'umutima ehe ahubwo kiba kivuye kundani cyane ndababwira ngo byakugora kwisetsa yes bitakurimo icyo akoze burya wakiriza ya biburyo umuntu yakiriza ariko kwisetsa byabiha ntago wakumva biryoheye amatwi yego ariko iyo twenze gihe biranyohera ubona ko nange hita seka yego Bishop umeze neza umeze neza ndashima Yesu ndanezerewe cyane kongera kukwakira ku mpembo n'ukuri ahubwo Imana iguhe umugisha amen nange ndanezerewe guhura nawe ari yaciye iminsi tutabonana yego Yes, tubahaye ikaze rimwe mwese mudukurikiye wakoze subscribe turagushimiye nawe turayikora kandi kugira tubitwe nabwo rega mu biganiro byacu bya buri munsi. Bishop reka dutangire n'isengesho udusengera Imana. Nyakubahwa Imana yacu bereye mwiza abagutegereza abakwizera bameze nk'umusozi Siyoni utabashika kunyeganyezwa kandi k'imisozi igoti Yerusalemu ni kuwite kugosa abantu bawe uhereye none ukageza iteka ryose nta wakwiringiye ngakorwe n'isoni abakwizeye bakizera izina ryawe. Wabahaye ububasha bwo kwitwa abana b'Imana kandi uko niko turi ndi mu rugo rw'umugaragu wawe reka duhabwe umugisha mu biganiro byose tugiye kuvuga kandi binyura imitima yose igiye kudukurikirana mu izina rya Yesu amen Bishop umeze neza mu murimo w'Imana meze neza ejo twari igitarama mu giterane kivuga butumwa ku rusengero rwa Eperi twagira ibihe byiza cyane Imana twabonye ikiza abantu twabonye Imana ikiza abantu Imana ikora imirimo yego turanezerewe rero nahise nibuka umunsi duherutse gukora ikiganiro hari muri twavuze ushonje ujya gusora mu nzu ubwo mbese nibutse umuntu wanjye mu idene sinafashe nimero zaranyandikira mwanga agiye kunyohereza ku mafaranga arangije arambeshya pe nanjye niko byageze cyakoze igihe hari uwampaye ibihumbi 10 ni umugabo utuye hano ndagira ngo araza gukurikirana iki kiganiro ndamuha linki yampaye ibihumbi 10 aravuga ati nibwo bushobozi ifite situation ntimeze neza arambwira ati Bishop reka ngo ni wowe wenyine ntabwo nzi uburyo ibihumbi 10 tuzabigezayo kuko transport ijyayo ubwayo
Ararenze. Ararenze. Tuzamu tufatira ibintu agendaje kubifata. Ya, tushabone cyo kurya. Ya. Ibyo 10 byo narabyakiriye. Ni uwo muntu umwe wabikoze rwose. Undi yambajije uko bikorwa mu information. Ariko ntegereza ko hari icyo ambwira ndaheba. Ariko twizere ko abantu b'Imana baracyariho. Kandi ufatira rwo witeka ruracyagaze. Rwanditse amagambo ngo witeka zabe. Nukuri. Turategeza kazarya. Azarya ndetse cyane. Ya. Azarya ndetse cyane. Abantu bose umwe mwabigize icyifuzo cyanyu ni muhiguru muhigo. Yabiba byiza bagahigura tukagiye nko mu mera z'uko kwezi tukamusura byaba ari byiza. Nukuri. Cyane cyane ko Bibiliya iravuga ngo nare Yesu azatubwira kuri wa munsi avuge ngo nari shonje murangaburira ngo tumubaze ngo twakugaburiye ryari atubwire ngo ubwo mwabikoreraga wa wundi waruciriritse muri mwe ni nge mwabikoreraga nigeze mbwira abantu imifuka 10 maze kurya imiceri cyangwa 20 mu ijuru ntaho yanditse ariko ikiro kimwe nahaye umukene kiranditse ya dukorera isi nk'abayivamo dukorera ijuru nk'abarita ya bishop mu byukuri ari abantu bakunda kwibaza ikintu kibazo tugasanga umuntu ageze mu makuba abwiye aha Imana isezerano reka mbivuge gutyo ahize umuhigo kwa ravuze ngo mana nukura kino kintu nange nzakora iki tukibaza ukavuga ngo ese Imana irya ruswa Imana bya bintu bikoreye kuko umuntu ahize umuhigo ubundi umuntu ahiga umuhigo ryari umuntu ahiga umuhigo mbo abantu benshi bahiga mu gihe cy'ibibazo rona hari abantu jenoside yarabaye mu gihugu abantu barahiga bari mu mibyuko abandi bari mu mashyamba abandi bari mu bihuru abandi bari mu ntambara mu buryo butandukanye abantu bari mu struggles zitandukanye abantu bagiye bahigira ahantu hatandukanye Imana nunkiza nzagukorera nanjye narawuhize nabaye muri situation mbi ubuzima bwanjye bwigeze bujya ahantu habi cyane ndakena njya hasi y'ubukene hamwe umuntu ababona nta cyerekezo cy'ubuzima njya gusenga icyango ku muri murya ndi muri murya ni heza pe ni heza pe bra butaka bwaho umugisha bwaho umugisha bwaho umugisha rwose hari saa 8 z'ijoro njyana n'umupastor umwe w'ahantu bita ku rusunyu ndahiga ndi ku musozi mbwira Imana ngo mana nuramuko nkuye muri ubu bukene buriya biriya bintu nkora nabihize kera yego nunkura muri ubu bukene nzagaburira abashonje kuko nzi uko inzara iryana nzita ku bandi bababaye mpiga n'ibindi byinshi rero abantu bahiga mu gihe cy'imibabaro sibyo ariko bibiliya ikavuga ngo guhiga umuhigo ntuhigure hari abakobwa bahize baravuga ngo mana no mu rugo nzagukorera no mu rugo nzagushima no mu rugo nzitwara gutya na gutya ariko bazigezemo baribagirwa harabahize bari mu mashyamba Imana ibakuyemo baribagirwa harabahize bari ku maseta babyara cyangwa babagwa agahiga ku iseta akavuga ati Imana ningira ubuntu nkava nzagukorera ariko ukuntu umwana w'umuntu ateye umuntu yibagirwa vuba nicyo kintu kibi gikomeye umwana w'umuntu afite muri we ni ukwibagirwa vuba ya rero abantu bahiga bagiye banibuka ko umuhigo ni deni ku Mana. Ni hatari. Niho Bibiliya rero ikora igaruka ikavuga ngo nzabakina ku mugongo icyo mwatinyaga kibagezeho. Kuko warahize Imana irabikora gusa ntago riba ari deni uriri Imana. Nanone twumvikana ntago Imana ibikora kubera umuhigo wahize. Oya nubundi biba biri muri plan y'Imana ko ishobora kukurinda. Sibyo? Ariko wowe kuko wabyatuje akanwa kawe riba ribaye isezerano ugiranye n'Imana ry'icyo uzayikorera yego sibyo kuko Imana iturindira icyo tuyimariye ntabwo Imana ishobora kuturindira icyo tutayimariye akurikiranye rero iyo umuntu ahize mu yandi magambo ni nk'isezerano ubugiranye n'Imana ukabwira ati noneho jyewe ubu buzima ni ubunkuramo ngusezeranyije kuzakora gutya ariko keshi irabikora yo urumva niyo mpamvu abantu bibohesha amagambo yo mu kanwa kabo iyo irabikora n'ubundi gishobora kuba yagombaga kukurinda wabyumvise ariko kuko wibohesheje iryo sezerano twibutsa abantu ko bibiri ivuga ngo guhiga umuhigo
ntuhigure birutwa no kutawuhika urakoze hanyuma singaruka ingaruka nuko ndagira ngo ndebe reka nkwereke urugero jewe urumwana wanje nje ndi papa ndaguhaye sibyo yego nguhaye ndahindukira ndagusaba tujye kubikora mu buryo bw'abantu ndakubwira ngo makuru bimwe nguhaye urabizi hari utwana tuba duteye gutyo uhituhisha mu mugongo ntiwama kandi si uko agiye mbisonzeye ahubwo ndashaka ko kureba ko uzirikana ntabwo Imana isonzeye imihigo yacu ahubwo Imana yo ibishaka kureba ko uzirikana agaciro k'icyo yakoze yego ireba agaciro wabihaye reba ndaguhaye ndahinduye nakubwira ngo wampaye wenda urugero nguhaye nguhaye telefone ndiye igwaye ndakubwira nti ndayikeneye yime noneho ntuyimpaye bakurikiranye ejo rero uzagira complex icyambere ndatekereza kuko uri umwana wanjye nkagusaba kucyo wampaye ntumeho ejo ugira complex zo kugira isori zo ipfunwa ryo kongera kugira icyo usaba ari gukurikirana rero iyo wahize umuhigo ntushobora kugaruka imbere y'Imana ngo higire ubundi kandi nanone uretse ko nabantu barabikora bakabyiberwa kongera kawuhiga ariko Imana ibikikwibutsa wa wundi wa mbere ikavuga ati nubundi uyu muntu numubeshye nibyo yavuze bwa mbere ntiyabikoze mwakurikiranye rero turi nk'abana mu maso y'Imana turayisaba ikaduha twamara yamara kuduha tugahisha mu mugongo yikagaruka ikatubwira ati noneho mpa kuri bya bindi naguhaye wabyumvise tugahisha mu mugongo uri gukurikirana tumeze nk'abana budusambo batajya bamenya ko ababyeyi byose babikesha ababyeyi ingaruka zabyo rero guhiga umuhigo ntuhigure nuko icyo bibyara icyambere ubusabane bwawe n'Imana buragabanuka ndahera mu isi y'umwuka kuko ntabwo wahagara uvuga ngo data uri mwiza buri impamvu dutinyuka Bibiliya ivuga ngo y'imitima itaducira urubanza turatinyuka mu maso y'Imana nuko ngo rero kugira ngo utinyuke mu maso y'Imana nuko wumva kwibwiza ukuri yego mwabyumvise ubusabane bwawe connection uburyo wasengaga ukumva ubusabane bwawe n'Imana buragabanuka kuko ubufite ipfunwe ry'uko hari ibyo wayiyemereye ariko utakoze wakurikiranye niyo mpamvu rero abantu batangira gusubira inyuma kuko byabananiye guhigura ibyo bahize ahubwo bagasigara ari abacamanza bagasigara ari abantu bakritika kubera ko ubusabane bwe n'Imana bwaragabanutse reba unsezeranyije ikintu ntugikore already ntangira kugabanya kukuvugisha uri gukurikirana yego communication yanjye nawe izamo ikibazo kuko ibyo nakubeshye ntabyo nakoze ariko iyo duhiguye umuhigo biguha bisa nibifunguye imiyoboro yose y'umwuka wabyumvise umuntu ubusabane bwe n'Imana akumva afite ubusabane n'Imana abantu batahiguye imihigo icyo byakoze kinini ku buzima bwabo nuko batakaje ubusabane bwabo n'Imana Bishop intambara yo mu idini umuntu ayitsinda ate intambara yo mu idini yitsindisha gusenga hanyuma ukayitsindisha guceceka ntawe uburana n'umugendini kuko abanyedini nibo bishe Yesu bidanje ya kwari atarira ubwo idini rya guhagurukira wabigenza ute idini ni guhagurukira icyambere uzasenge igihe Yesu idini ryari rimuhagurukiye kuko Yesu yishwe n'idini ya yishwe n'idini idini ni ribipe idini ntabwo abantu barize kandi najyaga mbivuga hari ibiganiro mfite hano kuri kumuhemburo TV nigisha ku idini kandi yigeze kumva ko nageze guhura n'intambara mu idini nge narahuye nazo cyane akabantu buhura nazo ndabasuje nge narahuye nazo cyane ariko menya icyambere namenye uwo ndiwe namenye uwo ndiwe hanyuma idini rero naravuze ngo abantu nibareke kwakira idini ahubwo bakire Kristo kuko idini ririca yego Imana igufunguye amaso ukamenya idini ntiwanaribamo Imana igufunguye amaso ukamenya ibibera mu idini ntiwanaribamo ntiwanaryifuza niyo mpamvu nakubwiye ngo idini niryo ryishe Yesu kandi ntuzahangane n'umunyedini kukazi byanditswe byishe yagukubitisha rero umu idini intambara y'idini uyirwanisha guceceka no gusenga
igihe abafarisayo cyangwa se idini rya Kiyuda ryari rihagurukiye Yesu, icyo yakoze cyambere no gusenga. Uramwibuka senga n'umubaro ku musozi wa Herayoni, iriya propaganda yo kugira ngo Yesu abambwe yateguwe n'abanyedini. Nibo bavugaga ngo yiyita Kristo agandisha abantu. Wakurikiranye? Yego. Yigisha inyigisho z'uburuyobe. Yiyita Kristo. Wakurikiranye? Abo bari kubivuga ni abafite idini. Yego. Ni abayoboye amadini. Rero abantu giye buri munsi narabivuze hano ku mpemburo, abantu ikosa rikomeye ari nayo nzitizi duhura nazo umunsi ku wundi, nuko duhura n'abantu bakiriye idini ariko batakiriye Kristo. Gukubitana n'umukobwa wakiriye idini utarakiriye Kristo ni agahoma munwa. Gukubitana n'umusore wakiriye idini atarakiriye Kristo ubuhuye n'umwaka mukuru. Kuko umunyamadini azi amategeko, umunyedini azi itegeko. Urakurikirana? Rero intambara y'idini uyirwanisha guceceka no gusenga. Guceceka no gusenga. Kuko mu idini habamo intasi nyinshi, ushobora kugira ngo uri kuganira n'umuntu uri kuganira na maneko y'idini. Habamo intasi, habamo inzego zose, habamo abanyamakuru mwidini, habamo CIA. Nenzi ko abamwe abanyamwuka. Reka da. N'abakozi b'Imana bari. Reka da, abanyamwuka baba mu itorero. Naho mwidini habamo intasi, hakabamo maneko, hakabamo ibyo biba mwidini. Reka da. Bikoreramo. Vitali yarayate yabyutse ate. Yiriranwe nande yagendanye nande. Gerard ni muntu ki? Vunda koriki? Izo ni intasi z'amadini. Hakabamo n'abanyamakuru bashinzwe kuvuga yo bazi nabo batazi, nayo batazi. Kandi benye abanyamakuru ntawo babahemba. Baba barabaye konveke n'idini. Iyo babikora babumva ko bari gukorera Imana. Kandi iyo babikora babumva ko bari gukorera, baba bagerageza gushimisha abashebuja bo mu isi ariko atari shebuja bo mu ijuru. Iyo mpamvu umunyedini amara kukwica akaza agatera haleluya. Agakubitiza umuhambara. Akaza agasirimba imbere yawe, ikibuna akakizunguriza imbere yawe. Kandi yasiza kwisha. Cya cumi cy'amatayi. Nahora na wa musilamu arasetse. Urumva? Akaza akabyina imbere yawe ukabona nta complexe afite z'ibyo yagukoreye. Ukabona nta pfunwa afite. Umunyedini ni mubi cyane kuko ntagira kwicuza. Reka da. Icyo akoze cyose yumva ko akoreye Imana. Kandi afashije idini rye. Umunsi rero uzabona idini ryaguhagurukiye, uzakora ibintu bibiri, uzasenga unaceceke. Numva ari danger bishop. Ubwo guceceka havamo igisubizo? Guceceka igisubizo kivamo, iyo umuntu avuze ushobora kumenya ko ari umunyabwenge cyangwa ari umuswa, ariko iyo umuntu acecetse ntumenye uwo ari we. Nibyo pe. Niyo mpamvu nari nazanye ubu butumwa buri mubwiriza ibice bitatu murongo wa kane. Wahasomera nibwo butumwa Imana yampaye. Mubwiriza gatatu kane aravuze ngo igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka, igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka, igihe cyo kuboroga n'igihe cyo kubyina, igihe cyo kuboroga n'igihe cyo kubyina. Gatanu, igihe cyo kujugunya amabuye n'igihe cyo kuyarunda, igihe cyo kuyarunda, igihe cyo guhoberana n'igihe cyo kwirinda guhoberana. Ariko uzi ko icyo gihe nacyo kibaho se? Yego. Kubera iki subwo? Simbizi. Kandi ibi byavuzwe n'umunyabwenge witwa Salomo. Hari igihe cyo kugenda usuhuza abantu, uhobera abantu. Hari n'igihe cyo kubirinda no kubakwepa kwepa. Cyane ukabakwepa. Kwaje. Dukomeze. Igihe cyo gushaka n'igihe cyo kuzimiza. Yego. Igihe cyo kwimana n'igihe cyo gutanga. Yes. Igihe cyo gutabura n'igihe cyo kudoda. Igihe cyo guceceka n'igihe cyo kuvuga. Wakoze. Igihe cyo gukunda n'igihe cyo kwanga. Urakoze. N'igihe cyo kwanga kibaho? Kibaho. Ntabwo nari mbizi ngiye. Ariko reka mbanze nuzuze irindi jambo. Imana iravuga iti nkunda abankunda kandi abanshakana umwete bazambona. Ubwo yanga abayanga.
Reka dukome. Ngo nyivuze contraire. Ibyo byawe. Ubutumwa rero je numva gashaka kukuzanira Imana yampaye. Njewe? Yes. Aha. Kombonye wikanzese. Ngo nuko wari buvugiye kumpembura. Eh wihangane nimba ngutunguye. Eh. Uri ku magamba biruvuze igihe cyo guceceka n'igihe cyo kuvuga. Kwibutsa abantu twasomye imirongo myinshi hari gihe cyo gutabura n'igihe cyo kudoda ngira ngo abakora umwuga w'ubutayeri turabasuhuje habaho igihe cyo gukata ibitambaro akabaho n'igihe cyo kubidoda yego icyo gihe kiba gitandukanye yeah kuko yusuye ibitambaro babikase numenya forme y'ikizavamo yego ariko yugarutse ugasanga babidoze abantu barabikunda bakamara umwanya munini babireba ariko usanze babikataguye nta ubireba ariko usanze bakamanitse bya bintu bikataguye babimanitse babidozemo agakanzu keza buri wese arakareba agashaka kukipima hakaba igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura yego uri gukurikirana hano tugere kuri ku butumwa kandi wihangana ubwakire mukozi w'Imana ndabwakiriye hari wigihe cyo kuvuga gimpamvu nazanye ubu butumwa je naragusengeye hanyuma ntangarize n'abantu kandi jyewe ngira ururimi rumwe umbwire nasame reka ndebe ndebejemo ugiye gushyiramo reba mu kanwa kawe ikintu impamvu umubwire ngo umbwire nasame nigeze mbaza umugabo umwe yambeshe urukundo umugabo akubeshe urukundo ambeshe akankunda noneho urwo rukundo n'urwe bishop yambwimbeshe kankunda ariko wabwihucececeke hanyuma nizera kankunda aza kunkorera ibintu bibi bikomeye noneho ndamubaza yo twabaga turi kumwe yamvugaga neza yego twatandukana akamvuga nabi kuri telefone namuhamagara ati shuti yange nkunda cyane papa wanje dadi wanje umunsi umwe nza gufa nza kubwira umuntu uzamumfatira ariko kukubwira ibyo bintu umunde kodingire umpako kana aza kumpamagara ati dadi ntikarame muhungu wanje ati ndagukunda cyane nti ndamubaza nti ariko ndashaka ko wasama nkareba mu kanwa kawe ufite indi mizinga abantu muri iyi minsi rero bafite indi minyinshi vitali atari z'umwuka ariko urumva ndamubwira nti ndashaka kuza tugahura angeze iruhande ndamubwira ngasama nkuko nkubwiye nti mbwira nasama ndamubwira ufite indi mizinga ururimi mukanya ruraba rumbwira kunkunda wagera hirya ndamubwira ngo irijwe ni iryande ntabwo ari iryawe araceceka ndabwira nese ufite indi mebyiri abantu muri imisire bafite indi mebyiri yo mwicaranya aha ashaka kurira ku mpemburo avuga ko vitara mukunda amakuru pe ariko yagera hirya ati kiragatsindwa kiragapfa ntikikabeho yo none ukibaza mama ntari umwana mwiza kuko rata yego ukibaza aba bantu kandi abantu babikora nabasenga ikintu kiri kumbabaza muri iyi minsi ndi gusaba Imana ariko nigeze ejo ndi nakoze ikiganiro nawe ndakibutse navuze ngo igicaniro kizimye imbwa ziryamamo n'ipusi yego ikimbabaje muri iyi minsi urakizi nuko ntari kurwana n'umupagani ndi kurwana na mwene data nuko uri kunjomba inkota uri kumbaga uri kunkubita inyundo ni mwene data twasangiye igaburo ni mwene data dusangiye ubwami ni mwene data twazamukanye umusozi tujya mu butayu gusenga umbanguriye inkota ni mwene data dusangira igaburo dusengana turirimbana twirirwana tubana mu murimo w'ima nico kintu kibabaje muri iki gihe urugamba rwose rero ruroroha vitari ari ku rugamba rwa mwebeso rurakomera ruragatsindwa abakuzi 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 pe urakurikirana yego rero mbivugiye iki
mbivugiye ko nari nkubwiye ngo ndagukunda nafashe umwanya ndasenga ndetse ejo bundi nari ngiye kujya ku musozi ngira ikibazo kituma ntajyayo ariko numva gashaka kugufasha kuko hari umuririmbyi wa Kimisagara yararirimbye ngo reka tubabwire imbaraga z'amasengesho ziratigisa zigatigisa ibihome bya Satani bikaritagurika. Amen. Amen. Ndi gusenga rero nahawe iryo jambo ryo mu mubwiriza. Imana irambwira ngo hari igihe byavuzwe n'umunyabwenge witwa Salomo. Yagenzuye ibihe. Mvuze ngo iki mukozi w'Imana? Yagenzuye ibihe. Yagenzuye ibihe Salomo yashatse abagore 1,100. Umwe niwe w'isezerano 1,000 nabo mu mikoki. Tubivuge gutyo. Mu bagore 1,100 afite ibyo yizemo. Numugabo Imana yahaye ubwenge yagiye kukanunga atanga ibi atamba ibitamba 1,000 Imana iramwisha iramwishimira aribwira ngo Imana iramubwira ngo nsaba icyo ushaka aribwira ngo ndagusaba ubwenge Imana iramubwira ngo kuko umusabye ubwenge mbuguhanye narinzi kusaba nka gutsindira abanzi ushaka kabanzi bawe bapfa ubu hari abarokore b'abanyamwuka bifuza kabanzi babo bapfa urebe ukuntu ikirokore cyapfuye ikirokore cyarapfuye ubundi kandi nshobora kubabwira n'itariki ikirokore cyapfiriyeho genda yizi ikirokore cyarapfuye cyapfuye ku itariki zingahe cyapfuye ku itariki zingahe cyapfuye mu 2000 muri 2000 yabyageze imyaka 20 igiye gushira ikirokore gipfuye ko mbona uri kurakara narya akangaka nako bazagakataho bakantwikireho muri bibiri nibwo ikirokoro cyapfuye umunsi batubwira ngo tujye mu nzu singi sigiye kurimbuka iturize mwana w'Imana ariko icyo nagira ngo nkubwire bibiliya si kwivuga iravuga ngo umwanzi wawe nasonza umugaburire yego uyo niyo bibiliya y'ukuri nagira inyota umuha amazi yo kunywa uzaburunza amakara yaka ku mutwe we uyu munyabwenge Salomo rero yasabye ubwenge ndashima Imana ku Imana yaguhaye ubwenge ntago ndi kukwamamaza ariko nana kwamamaza yasabye Imana ubwenge maze iminsi ngukurikirana icyanteye kugusengera mbona Imana yaguhaye ubwenge ndabizi ntukunda abantu bagushyagiriza hanyuma rero Imana uyu mugabo nyuma yuko Imana imuhaye ubwenge yanditse imigani yandika umubwiriza ageze muri iki gitabo cy'umubwiriza agenzura ibihe byose avuga ngo hari igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka igihe cyo guhobera n'igihe cyo kudaheberana igihe cyo gukunda n'igihe cyo kwanga kubera iki ntago ubuwanze umuntu urwarwango rwica kuko ndagira ngo ndebere umuntu afite inkota gutya yiteguye kwigutera ukamusanga yayigutera ubwo ni igihe cyo kwanga ni igihe cyo guhunga ukajya kure uri kugirana ageze hepfo aravuga ngo hari igihe cyo kuvuga ni igihe cyo guceceka Imana yambwiye kandi ibi bintu njya kubisengera ngo Imana ibimpe nari maze guhamagarwa n'abanyamakuru bane banyamakuru bane akuru bane mbivugiye ku mpemburo n'ubundi cano zanyu ntazo nzaho jesi ntunzwe na social media kuko yomba ntunzwe nayo mba nirwa nzizengurukaho zose icya kabiri abatekereza ko bame n'umuceri nge nta muceri ngira kuri social media uzashaka azavuga ibyo ashaka ariko nahamagawe n'abanyamakuru bane baguhamagarira iki bisho bampamagara bambwira bati uri inshuti ya Vitali ngwinume n'umuceri hasi nasezeranye nawe mbibwire n'abakurikira impembo abanyarwanda n'abahanga ko numva ngize emosiyo nshatse kurira ihangane hanyuma bose bambwiraga ko tuziranye bati ngwino ukora ibiganiro kuri we
umusebye nimero zabo ndazifite ma simbavuze kuko yewe murabizi impano yanjye simvuga abantu ariko narinje kubabwira ngo hari igihe cyo guseka n'igihe cyo kurira ushobora ku uyu munsi uri guseka Vitali ariko ejo ukazaba nawe haraba bari kuguseka rero maze kubona izo telefone enye natangiye guhamagarwa kwa kane kwa gatanu barampamagaye kwa gatatu barampamagara ku cyumweru mu gitondo barampamagaye ndi kujya igitarama mu giterane muri EPR naho rineti zanje zamenekeye uri gukurikirana bati ngwino twino dushyira hanze uriya mugabo bashyira hanze ikize ubwo ibyo bashyira hanze ntabwo mbizi ariko nababwiye ngo narababwiye ngo nimureke mbanze senge ndi kugusengera rero mwana w'Imana Imana yampaye ubutumwa buvuga ngo iki ni igihe cyo guceceka ariko ni igihe cyo kuvuga kizaza mvuze ngo iki ni igihe cyo guceceka ariko ni igihe cyo kuvuga nacyo kizaza Bishop ngiye bitangamaze makuru ni bibi ntabwo ndi bubivuge biri gucuruza ibihumbi ijana na mirongo inani bya views izina ryawe ririmo rirabagaburira ni muri abana banje ariko icyo nagira ngo mbabwire ikintu cyantangaje gikomeye ubundi nyekereza ko muba mu muryango umwe w'abanyamakuru ariko kubona umunyamakuru mugenzi wawe ahagurukirwa nawe ukamuhagurukira nububwa none waryo tese utakoze inkuru wenda ikibi nuko ariko nta buryo twakora inkuru nzima icyo nicyo kibazo cyo kuvuga ngo reka dusebye umuntu wenda duharabi ku muntu icyo nicyo kibazo ariko arase niba bari kugira ngo rero mbira abagurira abantu bakarya barye barira ku izina ryawe n'ukuri nibarye bana byabagaburiye ariko nange nagira ngo mbabwire ko nasezeranye n'uyu mugabo umunsi wa mbere duhura wari utarashaka ndakubwira ngo ndagukunda ibyo bakaba nantwereye sentimi no kuri ndakubwira ngo ndagukunda ndagukunda ntabwo ivamo ndakwanze nta rurimi mfite mwabanyamakuru bagiye guhita abantuka hasi bagiye gushaka ntabwo bazongera kuguha ibiganiro Bishop mwese agiye hari ibinyamakuru njyaho cye hari ibinyamakuru njyaho baraza kuvuga ko nawe nagutuma wantumye ariko mu byo navuze nta nuwo naharabitse gi wantumye iki se ko ndi kwivugira ko iki ari igihe cyawe cyo guceceka mwana w'Imana uceceke wongere uceceke n'uguhamagara ujye uhita umukupa kuko utezwe ibintu bibiri muri iki kibazo isi yose iri kubona kuri social media ntago bino bintu ndi bubikate ndabirekeramo nge negize ubwoba kuri bubikate ariko ushaka wanabikata nta kibazo utezwe ibintu bibiri ibintu bibiri icya mbere hari umutego utezwe n'idini ntago nzi irya riryo idini ryanjye ryaho umugisha aha kuko uwo ni umutego ntezwe n'idini kubera igize kubera ibivugwa ngo wararisuzuguye idini se ntabwo nzi uko bimeze icya kabiri utezwa umutego wa kabiri ibi ni ibintu Imana yambwiye umutego wa kabiri ujyanye n'ibijyanye na leta utegewe ku idini utegewe no ku mategeko kuri leta sente gihugu
wimvugisha byishye vita uragira ngo nze kuvuga nk'ibyaba aba pasteli birirwa hano hanze Bishop waruzi ijambo ribi ibintu leta yasibye mu maranga muntu urabizi yego ibintu leta yasize mu maranga muntu urabizi uziko ushaka kugutuka igitutsi kibi muri iki gihugu ushaka kukwangisha abantu muri iki gihugu ushaka kukwangisha society muri iki gihugu ushaka kukwangisha abantu ndetse uretse ku buyobozi bwacu bureba kure buyungurura akwita umunya umunya aho rero ni igihe cyo guceceka ariko igihe cyo kuvuga kizaza nange mvuge kandi ni cyiza uzavuga ibigirira society n'isi yose akamaro kuko uzabuvuze mu gihe cyo kuvuga yes ariko uvugiye mu gihe kitari cyo kuvuga idini ni waricika ndetse n'ubuyobozi ni wabucika kuko uvugiye mu gihe kitari cyo kuvuga ariko igihe cyo kuvuga nikigera uzavuga abantu bavuge ngo oh nabonye abantu bazakwihanaho niko imana yambwiye vita I'm serious ntago ari igipindi ndi gutera gese ndi gutwika kuko nakubwiye ko ibiryo byanjye ntago biva muri kamera hari ibintu imana yatwubatseho urumva nkubwiza ukuri abantu bazakwihanaho batari nabaki kandi simbivuga kubera ko nicaye aha ndabivuga kuko nasenze ijuru rikama makuru rikambwira ngo ceceka iki nicyo gihe cyo guceceka gusa igihe cyo kuvuga kizaza muri icyo gihe nuvuga abantu bazakwihanaho n'idini rizakumva icyo gihe ngubwo ubutumwa ni danje iryo dini ni riheze iryo dini ntabwo ndi kurimenya neza kanongereze ngero hari ibintu ahubwo yarakwiye ku mituro koko shahore shahore kandi ko uri umuntu w'umugabo ariko iki igihe cyawe kiraje kandi ni cyiza abantu bose bazamenya ko muri wowe harimo imana kuko hari igihe tugaragara haba muri iri mbyavuze ngo tugaragara nk'ibenda gupfa ariko turiho tutungije benshi tugaragara nk'aho ntacyo dufite ariko dufite byose wabyumvise rero muri iki gihe isi ni kugaragaza uko ishaka n'abantu bakugaragaza uko bashaka ariko ibanga rikomeye ni uko uzuriwe kandi ni uko data akuzi amen kandi ibyo akugambiriyeho bitandukanye n'ibyo abantu bakugambiriyeho kandi mbwira abantu ngo imigambi y'incakura yose izatsindwa amen ntabwo imana igishyigikira imana ntigishyigikira indyarya imana ntigishyigikira umunyakinyoma imana ntigishyigikira umuntu ufite ishyari kuko ishyari ni ryo shuri ryanyu umuntu yiga agahita aba umurozi murakurikirana rero icyo nashakaga kukubwira ni uko kwitonda ukarindira byemeza umutware urakoze Bishop nakibazanye baranshakaho iki barashaka kubona ubuzima bwawe muri gereza nakubwiye hari izina riba umuntu yitwa muri iki gihugu abantu bakagugwa n'ubu ngiye kuba nje aha ngiye ndi inshuti y'umuryango umuryango mvuga ntagari ukuvuga umuryango wawe uretse ko nabona inshuti ariko hari izina ushobora kwitwa muri iki gihugu hari ibintu ushobora kuvugaho muri iki gihugu n'urugo rwawe ntihagire umuntu usubira kurugendamo
Are you sure? Ako shawajireka kunca kuruhan. Hari izi n'umuntu yakwita muri iki gihugu cyacu nuwa gusuhuzaga ntasubire kugusuhuza, nuwagendaga iwe ntasubire kukuhagenda. Urakurikirana? Rero ibintu byose abantu baba bari kugenda baremarema icyo bishaka usumbaje ngo icyo bagushakaho nuko wibona wambaye ya butura yiroze na ya shati yiroze. Niyo mpamvu Imana itabara vuba, kandi nagushimiye ko nabivuge gushima ni ibintu byanjye no kugaya byambaho rimwe na rimwe, ariko uburyo uri kubyitwaramo nayo mpamvu Imana iri kuduha ubutumwa. N'ubu mfite amasengesho giye kugusengera, nzayatangira muri iki cyumweru, simvuze umunsi nzayatangiriraho kuko nta feza mfite, uretse ko muri iki gihe ntunakeneye amafaranga. Nawe urakeneye, Imana yaguhe mwana wanjye. Muri iki gihe nayo arakenewe, nibyo. Ariko muri iki gihe nicyo cyatumye Bibiliya ivuga amagambo arega menshi, ivuga ngo mbese imfatiro zisenyutse umukiranutsi yakora iki? Nta kindi uretse gusenga. Imfatiro zijya zisenyuka ugahagurukirwa, imfatiro zijya zisenyuka isi yose ikakuvuga, imfatiro zijya zisenyuka. Je nahagurukiwe n'idini rishinja ngo njyana amakuru muri leta, navuge se mukora ibiki binyuranye na leta? Barabizi inama zanyigagaho, ifatiro zirasa. Abantu baranyanga ku idini, dini ribigiramo uruhare ryerekana uburyo nge ntari mu idini nk'umukirisitu, ahubwo ndi mu idini nk'umuntu waje kunekera leta mu idini. Abanyamwuka bampakato, kereka Uwimana uwarwaga afite umwuka w'ukuri w'ubumana agahishurirwa Gerard uwo ari we. Noneho tekereza idini riramutse rigushinja moko wacya he? Tekereza gushinjwa ikintu leta yasibye mu marangamuntu y'u Rwanda igashyiraho ndi umunyarwanda, ahubwo no kuba ugifite umubiri. Sha, nyoko yakubyaye yarasenze, aya masengesho ntabwo arayamenya, ari nyoko yasenze. Ikintu leta yasibye mu irangamuntu ikarwana na cy'imyaka n'imyaka kugira ngo igisibe mu mitwe y'Abanyarwanda. Ubundi iyo umuntu akwise icyo, iyo umuntu akubwiye ngo ufite icyo, abakwishe. Abakwishe. Ntabwo uzamoka aho yagejeje igihugu jya ku rwibutso, si uca utaha. Amoko urabona icyo yakoze? Icyo yakoze yasigiye inzibutso igihugu. Icyo amoko yakoze yishe miliyoni irenga y'Abanyarwanda. None umuntu akihandagaza akagutwerera iryo shyano ryasenye igihugu, akagutwerera icyamaza Abanyarwanda. Mbonye mu kanya baguha ibiryo birakunanira, wabirya ute? Nta kindi gihe mfite, nta n'izindi power mfite. Ariko umuririmbyi yaravuze ngo kwa Yesu dufite ubutware. Amen. Dufite n'ubushobozi iyo twizeye amagambo ye nk'uko yatubwiye. Sibyo? Hari ibintu abantu bavuga nkibaza, abantu baza aho igihugu kiva naho kijya. Ndamutse nana kwanze, hari izina ntakwita. Ndamutse nana kwanze, hari ikintu ntagutwerera, ikintu cyamaza Abanyarwanda.
natekereje ni turufa abantu bashaka kurisha. Utazi icyo cyakoze niwe wakirata ni danje kabisa. Iyo mpamvu rero ubutware dusigaranye nubwo gusenga gusenga nabikubwiye na kare gusenga nayo icyo bigamije hari abantu biteguye kuvuza impundu babonye umuryango wa gereza ukingutse mekada ariko birengize ijambo rivuga ngo siko bizaba. Nta numwe uzakorwa n'isoni aka kantu oya siko bizaba iby'abantu bibwira siko bizaba iby'abantu batekereza siko bizaba iby'abantu bagambiri kandi ngo bajye inama bagutera banyuze mu nzira imwe ikabatatanyiriza mu nzira igihumbi zirenga igihumbi rero ntabwo iby'abantu bibwira twabonye imigambi myinshi kereka niba tutarasenze Imana ariko umuntu wasenze Imana byukuri akamenya uburyo Imana ikora twabonye imigambi myinshi icakura itsindwa twabonye Imana iburizamo imigambi ya daimoni abera badatabarwa siko rero bizaba bantu b'Imana siko bizaba ibyo mwumva nibyo mutekereza siko bizaba nta uzakorwa n'isoni keretse uva mu isezerano yego. Iyo nkubona ubwiriza ijambo ry'Imana ravuga ngo amen. Komeza uvuga ijambo. Vuga ijambo rya mukama. Hari Imana ituburanira tudahari. Hari Imana yerekana gukiranuka kwacu kudahari. Abantu batakutubonaho ariko ikakwerekana. Yaravuze ngo nzerekana gukiranuka kwanjye kuri wowe. Rero Imana igize ikerekana gukiranuka k'umuntu ntabwo ahagwa ari igitangaza. Rero icyo nagira ngo mvuge ni kimwe buriya nubwo umuntu aba agiye mu wundi mwuka wivuga butumwa tukenjiramo nk'abapasite tukabwiriza ariko iki gihe nicyo guceceka igihe cyo kuvuga nacyo kiraje kandi uzavuga ibigirira umumarisi ibigirira umumara igihugu ibigira umumara abanyarwanda n'abandi bumva ururimi rw'ikinyarwanda imitima y'abantu izaruhuka ariko n'igihe cyo guceceka kibaho kandi iyo ucecetse nta wumenya icyo uri cyo ariko ubu navuze umuntu wese yamenye urumva. Ikindi nabonaga ntabwo ari motivation kuko wenda turi kumwe hari ikiganza cy'Imana kandi iri ni humure ridaturuka mu birayi iri ni humure hari ikiganza cy'Imana kiri ku buzima bwawe nkubwiye twabanye mu buzima bwo kuri shoshonza nkabwiriza ariko nkubwiye ibintu Imana iri kukurenza muri iyi minsi urabizi uri umunyamakuru ukaba n'umurokore ariko ntabwo nzi ko werekwa cyakoze uzi kubwiriza ariko Imana igufunguye amaso ikakwereka ibintu ibintu Imana iri kugenda ikuraho ikakwereka imitego ikakwereka imbaraga nagira nkubwire ngo Imana irimo irakurwanira mu buryo bukomeye amen. Urugamba rw'umwuka ntirurwanwa n'umubiri yabwiye Gideyoni iramubwira ngo twari intwari eshatu fata ikirindi ufata ikondera nanjye nzaba ndi kumwe nawe ufate n'urumuri iki ni igihe cyo kurwanisha urumuri n'umucyo ikirindi ni uguceceka ikirindi ndetse wambwira uburyo ikirindi kirukanye abamidiyani biratangaje kandi abamidiyani baranyaragiye ndafungura televiziyo iyo ari yo yose ngasanga abamidiyani bagose fata ikirindi rero bagoteye he abamidiyani bari mu kazi ariko iri kuvuga ngo fata ikirindi ufata ikondera ikondera wamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo amen hanyuma ufata urumuri urumuri n'umucyo ukomeza ubera umucyo abantu yego
Urumva? Yego. Uwiteka ari kumwe nawe. Amen. Uraza kubona abamidiyani batatana ngo birukanse birukanse nta kibirukanganishije. Birukanwe n'urumuri, birukanwa n'ikirindi, birukanwa n'ikondera. Ibyo. Ibi bintu byakirukana ingabo zifite intwaro. Ariko ibi bintu bije kwirukana abamidiyani mu Misiri imbere uraza kuburi kwiterera hareru. Umubaza tese buryo wabivugaga wari wanyweye ibiki? Nzakubaza pe. Waje ntago uzambaza, uzabaza aba bamidiyani. Eh. Atese buryo mwari mwari ibiki? Yabyagenze ati natwe twari twatewe kabisa. Eh. Eh, kuko biravuga ngo bazatugarukira. Ntabwo ari twe tuzabagarukira. Iyo duhagaze mu kwera kuko uri ku ijambo ry'Imana, baratugarukira. Baratugarukira. Igici ntege umwanzi wawe. Ntabwo ari kumwisobanuraho cyane. Nta nubwo kumubwira amagambo menshi. Ahubwo no kuceceka akakuraho ijambo. Aracanganyukirwa akabura ibyo avuga. Eh, nayindi ntwari ikomeye, intwari ikomeye nabonye mu buzima, ni intwari yo guceceka. Mu gihe wahagurukiwe. Yucecetse isura yicanga. Yucecetse abahangura bacanga. Yucecetse isura yicanga. Ye babawe nabonye intwari ikomeye yitwa guceceka. Gaceceka atari ukubuza icyo uvuga, gaceceka atari ukufite atari ukudafite ukuri. Alo uranyumva? Ugaceceka atari ukubuza ijambo, ariko ugaceceka isura yicanga ikanyeganyega. Abantu bakibaza bati ni muntu ki? Guceceka ni intwaro yaneshereje. Bishopu wenda arakantu nakomeje gutekerezaho ka confusinze wenda abanyamakuru bango baraguhamagara ngo nusebye vitari barungukira hehe cyangwa se kubera iki bakeneye ko ari wowe uza kunsebya reka mbivuge gutyo mbo icyambere bazi ko ngo nge nawe turi inshuti kandi ibyo navuga byose byaba bifite imbaraga bitewe nuko nuriwe bitewe n'uwo naba ndiwe kabiri no kubaje tumaranye iki gihe cyose. Yes. Yego. Aha. Bakungukira heze. Bo barungukira muri views. Views gusa? Icya mbere barungukira muri views. Icya kabiri ibyo bari gukora ni nko kugushotora ngo nawe wicike. Mvuge? Yeah. Kuko ubundi niwo mutego ukomeye. Heke. Yes. Ariko umunyabwenge, sha uri igihangange. Vita uri igihangange. Afese kandi. Uzima mvuze gutyo. Nta muntu ushobora ari umunyamakuru. Ahubwo wemenye utari umunyamakuru, menye uri n'umunyepolitiki. Nta muntu ushobora kunyuriza. Guceke ku iminsi yose. Se ni iminsi. Komera mwana w'Imana. Mbona ringi iminsi ibiri gusa. Mbo bakeneye ko uvuga. Wavuga ukaba witaye mu mutego kuko beshi bari mu bameze nk'abari gukoreshwa gukoreshwa nande gukoreshwa ntukajyumbaza ibintu byishye kuko giwe ndumuntu uri kwanga kumeni wanga bafite ababakoresha wakurikiranye ibyo bavuga rero ni nko kugira ngo bakomeze bagushorogotore kibazo sinye mbyumva ah god iyo niyo ntwaro rero ikomeye umbwiye akantu keza rero shahise nishimye kubutabyumva ni byiza cyane urumva rero ari nko kugukorogoshora kugira ngo nawe wicike wite mu magambo ni wita mu magambo bagukoreho ikintu gikomeye kivuga ngo ese koko bundi niko akantu kari gafite imbaraga bahita bakubaza ibintu bibiri ariko simbivuga ariko ndabizi ibyo bahita bakubaza ni ibintu bibiri ibi vide wa mushitsi arimo arambwira ngo dusoze ikigari ni ibintu bibiri bashaka ko kuko mu kuvuga muri iki gihe wahita ugwa muri ibi bintu bibiri wahita ubazwa ibyasibwe mu irangamuntu ugahita unabazwa kubyidini
imbere ya kamera ubwo urumva ni nakubwiye ngo umwuka w'idini n'umwuka wa politiki gusenga ni intwari ikomeye nukuri gusenga gufite imbaraga ziyeshu wizera wese kuneshi bimwugarije Danieli yarasenze ari mu rwobo rw'intare Uwiteka aramwumva yohereza marayika abumba iminwa y'intare uwo munsi ziriyiriza nukuri gusenga gufite imbaraga ziyeshu wizera wese kuneshi bimwugarije Imana iguhe umugisha Amen Bisa poko ari wikorera ukomeza usenge kandi ndagufasha gusenga kandi Imana izashyira ukuri ahagaragara na wakwiringiye Imana wimuhemukire na wayikoreye ngako we nisoni icyo umuntu abibandi cyasarura bigenye bya yego ndagira ngo mbibwire abantu nimba ubiburwango uzasarura urwango mbonereho kubwira abantu bankurikiye mbwiriramo nabo banyamakuru nge ntabwo ndinjajwa unkeneye ubujajwa ntabwo mfite bishop ndibazongera guhe ikiganiro Je nta biganiro nkeneye. Niba gukora inkuru se. Jewe se. Je se nakisobanura. Umuntu yankora inkuru ndase ntago nta wumvise ngo ushaka kuzavuga abantu bafite ngintuze. Ngo hari imiceri bagiye kumera ngo yabafite intuze bimwe bisohora umuriro sinzi ibyo ari byo. Sinzi ibyo ari byo sinzi nibiki nibiki. Ndase uziko bavugaga nde. Jesu nakiso jewe nakisobanura kuri libu yonyine. No kuri polisi no kugisirikare no kuri siye n'izindi nzego ariko nakizobana kuri kamera jewe naba nabuze ubwenge ye inkuru yanjye nishobora kumara umunsi umwe kuko icyayi imbaraga nuko nakisobanura kandi nge nago nakisobanura ku musivile huse nanjye kwisobanura ibiki rumva nibyo pe Ubwo akisobanura ku musivile. Uzi kwisobanura ku musivile kabisa? Kagira ngo bwe. Navuga no ahubwo uvuga nibindi. Yego. Nani nibyo. Bevongera uvuge nibindi. Ariko kwisobanura imbere ya RIB nabikora, imbere ya polisi nabikora, imbere y'igisirikare za CIA nabikora. Imbere y'inzego z'igihugu. Ariko bwe hari anange hajya. Nabane narasuzuguje data. Yego. Nta muntu w'umugabo umera utyo kabisa. Imana ibaho umugisha. Abari bakurikiye imemburo babwire ngo iki ni igihe cyo gusenga. Bari bakurikiye imemburo TV mfite ubutumwa bwanyu ndabizi neza nta muntu numwe wakoze subscribe ngakore like ndetse na share adakunda Vitali. Sibyo. Usanga wavugaga. Nimbara nakundaga je ubwo tugiye kubifatikanya ni gihe cyo kugira ngo dusenge dukomeze dusengera umurimo w'Imana ukomeye satani ntashobora kurwanya ahantu hatari ubutunzi igiti cyose kiri mu imbuto n'icyo abana bateramo amabuye impamvu uyu munsi uri guterwa amabuye n'ukubera hari imbuto wari ufite sibyo igiti kitari mu imbuto abana bagitamba ko bakigenda ariko iyo hari mu imbuto abana barahagara bagateramo amabuye hanyuma ikindi Nsoza hari umumisi wavuze ngo ntabwo imbwa zose zikumokeye wahagara buzitera amabuye ngo uzaba ukigeze iyo ugiye kantu gasubiramo ndagasubiramo gasubiramo pe ntabwo imbwa zose zakumokera mu rugendo imbwa zose wahagarara ngo uzitera amabuye hanyuma ngo uzaba ukigeze iyo ugiye ahubwo zagutinza mu rugendo urakomeza zigasigara wewe urakomeza zigakomeza zikabwejagura hanyuma ugakomeza urugendo
Nakujyanye ntabwo icyo bishatse kuvuga ntago ikintu cyose umuntu avuze wajya mu kugisubiza ngo uzagira icyo wigezaho wajya gusubizanya n'abantu wajya guterana amagambo n'abantu wowe urakomeza ukareba hujya wabyumvise abavuga nabo bagakomeza bakavuga kandi sema batatoka kandi harakarimo twavuga ngo songa mbere wacha watu wakuseme songa mbere Mungu iko kandi Imana yiteguye kandi nubundi mwabanye mu butayu wanyuzemo mubana mu byo wagiye ucamo byose rero iyo mwabanye muri biriya bihe nubira cyari kumwe nawe ntiruha ntisinzira ntinanirwa nticogora iberenziza abayitegereza kuko uyitegereje kandi akaba ari ukivuga uhumure ntabwo uzakorwa nisoni iryo humure Imana yari yamaye inanga mbise nsoweza kino kiganiro ntakindi narenzaho pe ntacyo warenzaho uretse kuza gutanga ituro ryishimwe Imana igumujura nezeza biri seri ubwashize hari umuntu nabonye muri comment ati yandika Bishop urakoze cyane uza kuremesha Vital yongeye arasetse disi yarabanze none se oya ariko ibyishimo byacu dutangira ikiganiro twavuze ko ntago biva ku bantu ntago biva ku byo dutunze umuririmbyi yaravuze ngo ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro no mu byago nzaririmba ndamahoro kuko Kristo ankunda gusa nuko abantu bakwanga Yesu akagukunda cyane niyo mpamvu aho kumara igihe kinini wikundwa akaza ku bantu jumara igihe kinini ushaka ubucuti bwawe n'Imana n'ukuri Imana ibaho umugisha murakoze cyane Bishop ndabashimiye reka dusoze mudonimero za telefone kugira ngo umuntu wifuza ko mwamusengera mwafatanya kuganira cyangwa se mwanafatanya n'ura murimo wo kugira neza kugaburira abantu wo kwishyura abantu amazu donc wo gufasha abantu mu buzima bwa buri munsi dore ko turi no mu gihe cyo kwishyura mituweli turi mu gihe cyo kwishyura mituweli nibyo rero twibutsa n'abantu bose kujya kuzishyura ahubwo twibutsa n'abandi bose batarishyura mituweli yaboneka igihembwe cyo kwishyura cyageze none n'abandi wenda bafite ubundi bwishingizi runaka ayo ya imitwe nayo hereze ayo ya mituwe hari abantu bayabuze nibyo nayo hereze tugurira abantu mituwe yes murakoze nimero yanyu ni 0788458518 yuri hanze ushyira akamenyetso guteranya 150 yego Imana ibahe umugisha amen reka dusoze dusenga Imana tunasengera n'aba bantu kugira ngo Imana ibagenderere umwuka wera abagenderere pe Mana mu izina rya Yesu usengeye uhamagaye Vitali umuhe umugisha kandi umukomeze kuko ni wowe ukomeza umuntu twabonye ihumure ry'abantu ariko imbaraga zirabura ariko tubonye ihumure rivuye kuri wowe imitima yacu irakomera mwatuye ihumure riturutse kuri wowe sengeye abantu bose badukurikiye ku Mpemburo TV abafite umutima w'ubumuntu n'urukundo abafite umutima w'ubumana muri bo ndabasengeye kugira ngo umugisha w'Imana ube kuri bo kandi aba bantu bose bagambiriye kugira neza imbago zabo zige zihora zaguka umugisha Imana itanga ujuba ku buzima bwabo kumanywana n'ijoro turasenze Kristo Mesia ni wowe ucimanza zitabera kandi ureba hiherereye ukamenya byose ndagusabye Kristo Mesia mwiza hari ijambo ryiza rije ndi gusenga hari ijambo rivuga ngo waratwimanye wongere w'Imana umugaragu wawe muri iki gihe kuko hari igihe wamwimanye n'ubongere umwimane mu bimuhiga ongere umwimane haleluya Yesu ongere umwimane n'uyu warudukurikiye nawe ufite ibimuhiga ufite ibimurwanya umwimane kuko uje utwimana ibyari bitwasamiye bikatubura bitureba uje utwimana abanzi bakatura duhari uje utwimana haleluya uje utwimana mama kandi waratwimanye n'uyu munsi turiho ubwo turiho tuzakomeza tubeho turagushimye kubw'imbaraga zawe ngaho ubuntu bwawe nibutwaraniye hagati muri twe turushaho kwitegura Kristo ugiye kuza kwima ingoma mu izina rya Yesu amen.